nukubera iki mu nkunda mahoro kucyara abagabo bonyine biyahurira kucyo nta mugoro abagabo niba batanze mu bigitambo muri nkunda mahoro nyine yatutse muri kabiri yikubita hase yikubita ku modoka eh nta kindi cyarenze baza batabamujyana kwa muganga kubera imibere hirya nkahanza ari cyo kintu kiri gutuma abantu biyahura amakuru y'uyu mukarani wahanutse muri etage ya gatatu mu nkunda mahoro akikubita ku modoka y'ivatira akayimena paraburize na kapo y'iyi modoka ikononekara yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ariko ngo kubwa amahirwe usibye kuba iyi modoka yangiritse ndetse n'uwayiguye hakakomereka bikomeye bamutabaye bwangu atarashiramo umwuka bamwe mu babonye nyakwigendera afata icyemezo cyo kuguruka budege akagwa kuri iyi modoka baganiriye natwe umva uko babitangaza nyine yatutse muri kabiri yikubita hasi yikubita ku modoka eh nta kindi cyarenze baza batabamujyana kwa muganga ntabwo tumuzi ni umusore ariho mu myaka ingahe nka 27 urebye yangiritse bamushyizemo cya kintu hano mwene hano polisi zahita zizazamutwara urebye n'inzara yaririmo ahangaha inkunda mahoro bayitanzemo abagabo bayitanzemo abagabo kuko abagabo bose biyahuriramo abagize ibibazo bose ntaho baza kwiyahurira rwose hashoboka kuba hari umuzimu kuko abagabo bose baza kuhiyahurira no muri kiriya cyumweru cyashize hapfuye muntu byashoboka rwose wasanga ari ibibazo umuntu aba yifitiye aha arakumva ngo mu nkunda mahoro bariyahura bariyahura akavuga ati reka nanjye ngiye kureba ngiye kubigerageza ntabwo mbizi ntabwo twabimenye yahanutse hariya hejuru yitupa hano habiranduka aho hasi ngo tataye hariya n'inzoga itaye aho ngaho niyo yari afite mu y'icyuma bino byuma banywa yanasaga nabi cyane urebye yanabishakaga ni uko atapfuye gusa yaricaye n'ahandi hantu hano haricaye abantu hari hejuru hicaye abantu babona arahubutse ahagwa hano ntabwo ubuze icyo umuntu agiye gukora ahantu agwa hano tundi baramuhanuye bamubirandura hano haba amaraso menshi no mu gutwi ahita apfa ako kanya deregiti saa 8:20 za mu nijoro mu minsi yashize w'umusore we yapfuye ako kanya yahise agwa ahangaha abaturage bati iyi nkunda mahoro yaba irimo umuzimu ko ikomeje gutwara abagabo ibi babishingira ku kuba ngo mu gihe cy'icyumweru kimwe abantu babiri bamaze kwiyahurira kuri iyi nzu ibyo bashimangira ko ngo iyi ryaba ryaramaze kubirimbi ry'abagabo n'inzara niho zaba byarenze mbese ajya wiyahura wabuze akazi nta naho kuba ufite akiyahuza inzara akavuga ati n'ubundi inzoga ntabwo ziri kunyica ntabwo reka manuka ngaha mpite nipfe ni ibibazo byinshi baba bafite biba byabarenze n'inzara ubona turimo n'ibihe bibi tugezemo imibereho nawe n'imibirego imibereho n'imibi ibihe tugezemo biragoye njye ndabona kubera imibereho iriya nkahanze ari cyo kintu kiri gutuma abantu biyahura siyo mibereho ni iyi imibereho ibintu byarahenze amafaranga yarabuze ibintu n'idanje hari n'inzara iteye ubwoba inzara ishobora gutuma abantu bafata umwanzuro nk'uyu nyine harimo umuntu ubona imibereho imugoye cyane agahita afata icyemezo kimeze kuri ibishyimbo birahenze ibirayi ni 600 ibitoki ni 400 ibintu byose birahenze ubugari ni 800 none byagenda gute se ni ukwiha utihangana nyine ubwo zashyira kubera iki mu nkunda mahoro kucyara abagabo bonyine biyahurira kucyo nta mugoro abagabo niba batanze mu bigitambo muri nkunda mahoro umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara bwana Kalisa Jean Sauveri ntabwo yemeranye n'abo baturage kuko avuga ko uyatigeze yiyahura ngo ahubwo byaturutse ku kibazo cy'isindwe akazungera akagwa bikamuviramo gukomereka akaba yahise atabarwa twemenya ariko imyirondoro kuko twasaba nta cyangombwa kimuranga afite ariko kandi nta nubwo ari no kwiyahura nta agisida nk'izindi zose kubera ko bigaragara ko yari yanasinze ngira ngo ari nayo mpamvu ari yashoboye no kuguba akiriho ariko yatabawe nyine ubu yajyanywe kwa muganga imyirondoro ye ntabwo turayimenya ariko bitanaga no kuba ko yaba yiyahuye cyangwa se ari umuntu waba wamusunitse tubifata nk'agisida byatewe n'uko yari afite ubusinzi bukabije naho ku kijyanye n'inzara ibi byo bitera utwatsi ngo kubera yuko niba babuze ayo kurya ngo ubone ayo kurara unywera tubanze tuvane iyo shusho ko umuntu atiyahuye kuko ari n'abagiye bagira biyahura mu gihe cya mbere ariko ubu ngubu ntabiyahuye ntabwo uriya ari ukwiyahura ariko nanone nka havuga yuko ibyo bavuga atari ko bimeze
kuko icya mbere ntabwo wabushonje ngo urarunwa gukukero kandi wishyura n'amafaranga yawe. So ibyo biba bigaragara ko umuntu afite ubwo bushobozi rero ntano bihuriye nayo makuru mu kuvugwa, ahubwo twavuga ko ari nko guta ubwenge byamubayeho bigatuma akubitana niyo aksida akikubita hasi, ariko kubw'amahirwe ubungo akabakiriho akiri muzima. Anashimangira ko hagiye gufatwa ingamba zikomeye mu rwego rwo kwirinda bakomeje guhanukira muri iyi nyubako y'inkundamahoro. Ya dufitanye gahunda mu kanya turahura n'ubuyobozi bw'inkundamahoro, cyane cyane twumvishe abakoreramo yuko bashinzwe umutekano w'abantu bahagenda, ndetse hari n'ibikorwa nitumara kuganira nabo ibikorwa biri bukorwa, cyane cyane ni gute aho hantu basimbukira hakwiriye kuzamurwa hakubakwa uburyo bwisumbuyeho hejuru bitorohera uwo ari we wese kuba yasimbuka ku buryo bworoshye. Nubwo ari kimwe mu byemezo turi buvugana n'ubuyobozi bw'inkundamahoro tukaba twafata icyemezo. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Mu myanzuro yagarutswe mu nama yahuje abayobozi ni ikibazo cy'umutekano baca mu ntara ya Cibitoki baturutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakaza guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Uyu ni Habitegeko François, guverineri w'intara y'Uburengerazuba wasomye imyanzuro. Cyane cyane baturutse mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aharindiriye imitwe yitwaje intwaro n'imitwe y'iterabwoba, bamwe bakaba bagifite gushaka kwambuka guhungabanya umutekano w'abaturage cyane cyane mu gihugu cy'u Rwanda ku ruhande rw'intara y'Amajyepfo ndetse n'intara y'Uburengerazuba baciye mu Cibitoki. Twumvikanye rero ko tugiye kuganiriza abaturage cyane cyane bo mu makomine ya Mabayi ndetse na Bukinanyana, kugira ngo abo baturage bareke kuba baha ubufasha ubwo ariko bwose, cyangwa se kuba bagwa mu mutego kuba bakwifatanya nabo bagizi banabye. Bimwe mu bibazo abanyarwanda bahora nabyo bagiye mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi nuko ntacyo na kimwe bambutsa, nyamara abarundi bakabyambutsa bakabavuga ko hagakwiye gufungurwa byose kuko ibyo kurya muri iki gihugu bigura make, bityo ubuhahirane bugakomeza. Twebwe tujya tujya Burundi tugiye gutembera abavandimwe bacu. Ni ukuvuga ko iyo uhuye n'umuvandimwe wawe akaba yagutekerera icyo kurya, iyo ugeze ku mupaka ntago bemera ko bitambuka. Kugeza igihe ibyo uzanye by'ibiryo umuvandimwe yagutekereye wenda utagiye no kurangura, bahita bakubwira ati ni ukubisubizayo. Nta biryo tujya tutambutsa hariya kuri uriya mupaka. Nta biryo ntabyo duhaha, ntabwo ntacyo ari natwe ntacyo tubashira, nabo ntacyo batuzanira. Kikiryo kiretse itabi. Imbogamizi zo turazibona kuko kera twajyaga tugenderanira na tugahaha umuvandimwe yagutekerera icyo kurya ukaba wagicyura mu rugo, cyangwa wowe wagira icyo uronka ukamushira, ariko ubu siko bimeze. Twumva nyine ko bafungura imipaka tukajya duhahirana tukagenderana tukahahirana tukishimana nk'abavandimwe. Nta na kimwe gishobora kuva i Burundi kizino nago babyemera. Twe rero icyifuzo cyacu muramutse mutuvuganiye bakongera bakatwemerera tukagenderanira nk'uko twagenderaniraga tukagenda ku marangamuntu, ndetse n'ibyo duhashyemo tukabizana. Reba nk'aho ibishyimbo iwacu birahenze cyane ariko i Burundi bigura ubusa, ntibakemera tubizana. Guverineri w'intara y'Uburengerazuba Habitegeko François avuga ko mu Rwanda nta kibazo cy'ibicuruzwa byose yaba ibyambuka bivuye mu Rwanda ndetse n'ibijya i Burundi. Twaganiriye kandi ku bijyanye n'ubucuruzi cyangwa se urudandazwa, kugira ngo cyane cyane mu rwego rwo kurebera hamwe uburyo ruri gukorwa nyuma y'umwanzuro wo gufungura umupaka, twasanze ku bijyanye n'ibicuruzwa ku ruhande rw'u Rwanda nta kibazo. Bicuruzwa biva cyangwa bijya mu Burundi nta kibazo u Rwanda rubifiteho, ariko ku ruhande rw'u Burundi twasanze hari ibigisa n'ibigifunze. Twifuje ko rero abajejwe intwaro mu gihugu cy'u Burundi babiganiraho bakareba icyakorwa mu rwego rwo korohereza abanyagihugu bato bato. Ese kuki nta munyarwanda ugira ikintu yambukana avuye i Burundi? Uyu ni Mburamatare w'intara ya Cibitoke, Colonel de Police Kareme Bizoza, dore uko abisobanura.
ibyo twaganiriye kandi twaganiriye duhuza twaganira ku bisata bitandukanye mugo kore mu mbajije bijanye n'ibidandazwa no guhanahana ibiribwa ngara menshi ko twasanze mu byukuri ku ruhande rw'u Rwanda barabireka bikinja mu Burundi mugo ko mu Burundi bitarinjira batarabirekura twashizeho iyo komisiyo igiye kuzoraba kugurugwa by'umupaka nyezina cyane cyane nko ku ruhora abona ko aho abanyarwanda bahora bakora bari basubiye mu Rwanda hanyuma kubwiye naho nyene nta kimwe cyakoregwa twabonye ko iyo komisiyo yamara gukorana izo birimwo abo muri OBR izo birimwo ku mpande zose izo birimwo abajejwe uruja n'uruza rw'abenegihugu cyangwa abaturage izo birimo n'abajeje intwaro ntwave mu badare tuvuze intwaro n'abayobozi mu kinyarwanda izo birimo rero n'abajeje umutekano b'abapolisi iyo komisiyo twayihaye uko mu ndwi zibiri izo bayagiyeho tuza kubisaba abatukurira kugira ngo bayishireho hanyuma ishiza kwiga ibyo byose iyo kibazo mwatubajije kirimo cyo guhanahana ibifungugo nuko twasanze yuko kubwo ingingo zari zarafashwe ku rwego rw'igihugu natwe tukaba turi abo hasi ntitwabaza kuvuga ngo habuze iki cyabuze kiri mu gukora ko byafata ubwego bw'igihugu reka turekere ababijeje badukuriye kugira ngo nibo bateza gufata iyo ngingo. Leta y'u Burundi yafunga umupaka ku itariki 6 Ukwakira yemeza ko imipaka ihuza iki gihugu n'u Rwanda yari imaze imyaka 6 ifunze yamaze gufungurwa cyakora kugeza ubu abanyarwanda bavuga ko bakigorwa no kuba hari icyo bakomora bagikuye mu gihugu cy'u Burundi ngo niyo baba batekerewe n'abavandimwe. Iyi nama ikaba yaherukaga kuba mu mwaka wa 2021 mu ntara ya Cibitoke. Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.